Wowe karabo kanjye, Mana uruta izindi nabonye mu buzima bwanjye. Nterwa ishema ryo kwitwa uwawe, umpesha ijambo mu bandi. Wangize umukundwa, nanjye nkugira umukundwakazi w'ubuzima bwanjye. Nterwa ishema ryo kwitwa umubyeyi w'urubyaro rwacu. Ni wowe mubyeyi w'ukuri uzi kwita ku bana na se ubabyara. My dear friend Nikita Esther, all we need peace, happiness, and true love in our life every day. Urasa nk'ijuru rya gasogi, wowe mwiza wanjye, urasa nk'urubengerane rw'uturabyo tw'amashaza. Wowe museke we utuje nk'akayaga ko ku kiyaga, ungana nk'ijyanyo nkesha. Shenge mwiza wanjye, nzagukunda uruzira umutontomo, ahubwo rwuje umutoma, ugusinziriza mu gituza cyanjye nagutuje muri umwe. Kugeza ku iherezo ry'ubuzima bwanjye, burya ngukunda kubi, ndakuzi uri indahemuka. Icyo ngwino undamire, undamize ubuntu bw'ubumuntu bwawe bwahebuje Isiyoni. Umbera urukingo mu gihe cy'ibyorezo. Nkukunda kurusha uko pasiteri akunda amaturo, umukunzi wanjye. Nzagutembereza mu ijuru igihe hazaba habaye concert y'abamarayika. Wowe nyir'inseko nsangamo umunezero, ukansakaraho ubutitsa, nakwitsamura ukansimbagizwaho unsanga, nkatsindira uw'igihumbi nkaba mbarusha kubana. Nzagukunda kugeza igihe Satani azasubira ku ibere. Nzibaza kuba kwanga, nitendeke kuba kwibazaho. Nzakira abagukunda, nishimire abakuzirikana. Nzagushimisha mu buryo bwose, nzirikane urwo wankunze. Ndi nyir'ibisingizo bisingiza abakobwa n'abamama, nkaba nariyemeje kubasubiza agaciro bahoranye kuko nibo babyeyi batubyara. Nitwa Pastor Sezibera. Mbashimira ko mudahwema kunshyigikira, mukora buri kimwe cyose kugira ngo mbashe gutera imbere. Ndabashimiye kandi mukomeze kugubwa neza.